bene data twongeye kubasuhuza abakunzi b'ibiganiro byacu cyane cyane ikiganiro ijambo ribohora imana ibahumugisha abari mu rwanda abari mu mahanga hirya no hino buri muntu wese aho ari imana imugirire neza uyu munsi rero turareba ijambo riri mu gutegeko kwa kabiri makumyabiri n'umunani cumi na kabiri reka tuhasome ijambo ryimana aravuga ngo uwiteka azagukingurira ijuru ububiko bwe bwiza ngo ajye akuvubira imvura mu bihe byayo aho umugisha imirimo ikuva mu maboko yose uzaguriza amahanga menshi maze ntuzayaguzeho imana yacu ishimwe kandi imana yacu ihabwa icyubahiro uyu munsi rero turareba ama operasiyo uwiteka ajya akora iyo avumura umuntu ubu muvumo w'ubukene imana iyo ituvumura idukura mu bukene no mu butindi hano hari ibintu nka bine ibigaragara muri iki cyanditswe uwiteka akora ndagira ngo mbibasangize ijambo ry'ambere cyangwa se wenda tutaranabijyaho aho ubuzima bwacu bwa buri munsi usanga abantu bakennye abantu bakennye bakijijwe bavuga imana ikomeye ariko ugasanga turakennye ni impamvu ki impamvu rero tubona ko abantu bakunze gukenn nuko Satani mu bintu byinshi cyangwa se mu bintu by'ingenzi akora iyo umuntu akijijwe afatira ubutunzi bwe afatira ubutunzi bwe ijambo ry'imana rigaragaza ko aho ubutunzi bw'umuntu buri ariho naho umutima we uba uri abagerageza rero ngo arebe yuko wasubira inyuma hanyuma ukabivamo kuko ikigeragezo cy'ubukene gituma umuntu ataramye imana uko bikwiriye ikigeragezo cy'ubukene gituma umuntu ataramye imana uko biri ikigeragezo cy'ubukene gituma umuntu yitotomba aho kuramya imana kwizera k'umuntu cyangwa ibyiringiro bye bimenagurwa rero n'ubukene rero satana arabizi azi iyo tekinike cyangwa se aza koga koryo rero akunze gufatira ubutunzi iyo umuntu iyo umuntu rero akishijwe afatira ubutunzi bwe ikindi kintu uh, uh, satani akora kuri ibintu by'ubutunzi ubufatira ubutunzi akunze kuba yaranyuze mu bisekuruza byacu agakorana nabasogokuruza cyangwa se n'abakurambere bacu batigeze bamenya imana none bo ubwabo bakagenda bamutambira ubutunzi bwabo ugasanga rero umuryango cyangwa se imiryango dukomokamo ntifite umurage iraga jenerasi izakurikiraho cyangwa se urubyaro uzakurik none ugasanga uko imbyaro zigenda zisimburana ugasanga uko imbyaro zigenda zisimburana ugasanga abantu barakennye ugasanga nta murage w'ubutunzi bafite kuko satani ngo murabizi satani ni umujura yazanywe no kwiba kwica no kurimbura rero hari ukuntu aba yaranyuze mu bisekuruza byacu akagenda akorana nabyo amasezerano bakamuhesha rero ubutunzi mu mihango itandukanye ya gipagani baba baragiye banyuramo Satani rero afatira ubutunzi ngo arebe ko yafatira n'umutima w'umuntu akawugarura inyuma akawusubiza inyuma kuko aho ubutunzi bw'umuntu buri ni ho umutima we uri mose ajya kwambutsa bisirahere ni mu kuva ibice cumi yabwiye farango uraduha abantu bose abagore abana abagabo abasore twese turambuka icya kabiri ntabwo twambuka twenyine turambukana n'ubutunzi bwacu bwose turambukana rero n'ubutunzi bwacu bwose amashyi yacu nayo turayatwara nta nurwara tuzagusigira kuko ntitutangire gukorera imana tuzakenera gukora mu butunzi bwacu dukorere imana ubu rero usanga abantu b'imana dukennye ugasanga abantu basenga dukennye washaka no gukora umurimo w'imana bikakunanira kuko hari byinshi bikorwa n'amafaranga hari igihe ushaka guhesha umukozi w'imana umugisha bikakunanira ibyo bikorwa amafaranga hari igihe abantu bitanga mu rusengero rw'iwanyu bikakunanira uko icyo gikorwa kikorwa n'amafaranga hari igihe ureba umuntu ukumva umufite umutima w'urukundo ukumva mu bibazo arimo aracamo wamusengera ukagira icyo ukora ugasenga ariko wajya kugira icyo ukora bikakunanira kubera yuko ibyo bikorwa nabyo bikorwa n'ubutunzi rero satani akunze gufatira rero ubutunzi akadukenisha ku ruhande rw'imana iyo imana iyo isomye bibiriya ugenda ubona ko imana yita cyane ku butunzi n'ubukire imana ihora ihangayikiye abantu bayo kugira ngo ibatungishe ijambo ry'imana rero rikunze kutugaragariza cyane cyane turebye nk'abisiraheli igihe bazaga guhaha muri igiputa bavuye i kanani yosefu ariwe uyoboye ubona yuko imana yari yagiriye farawo inama biciye mu nzozi kugira ngo farawo agire icyo akora mu nama z'ubwenge abantu b'imana batazicwa n'inzara imana rero ihangayikira umuntu ikareba yuko yariye ikareba yuko yambaye ikareba yuko adakennye burya ubukene ntabwo buva ku mana ahubwo ubukene bukunze kuva rero kuri Satani imana yita ku bantu bayo ku buryo na biba bindi tuvugaho ngo umuntu ngo agomba kunyura mu butayu akigishwa n'imana ibyo ndabyumva bibaho ariko urebye urugendo rw'abisirahire usanga imana iyo aritaye ku bisirahire bagenda n'ubwo banyuraga mu butayu ikabagenera manu ya buri munsi ni ukuvuga ngo imana mu kigeragezo cyose wajyamo wacamo ikugenera manu ya buri munsi kugira ngo uticwe n'inzara ni imana rero yita kuri yita ku bantu bayo ikageza kubagaburira kubaha ibyo batunga kubaha ibyo borora kubaha umugisha wo ku butaka ku bisoro bashora cyangwa se kuri investment investimenti bakora ibyo imana ibyita kuko biba bizabazanira ubutunzi butuma babaho neza imana ijya kubwira bisi ngo hari igihugu nzabagendamo yabwe ngo ni igihugu cy'amata n'ubuki mu yandi magambo muzasangamo iby'ubutunzi muzasangamo ibyo kurya ntabwo rero muzatura mu mazu mutubatse ni igihugu cyiza kubera ikiba kitagakiza kuko kirimo iby'ubutuzi abantu ntibakigeramo ntabwo bazicwa rero inzara cyangwa ngo barye ibiryo by'agahato n'uburetwa urumva rero ko imana ku kintu cyitwa ubutunzi ku kintu cyitwa kudutabara ngo tuvane mu bukene ni ikintu kiva ku mutima wayo ni umugambi wo ku mutima w'imana naho kuduteza ubukene no kubura no kutuburabuza no kudukenesha no kutwambura no kunyaga ko wari ufite ibyo ni umugambi uba ku mutima wa Satani rero tugendeye rero muri iki cyanditswe twasomye mu gutegeko kwa kabiri makumyabiri n'umunani mu wa wa cumi na kabiri tubona ibintu nka bine bikomeye uwiteka kora iyo arimo abohora umuntu rero ingoyi y'ubukene imana yacu idufashe cyane reka twengeye tuhasomeye ngo uwiteka azakingura ijuru ikintu cya mbere imana ikora ni ugukingura ijuru mwene data ijuru ryawe rigomba kuba rikingutse ugomba kumeka ingasho ko ijuru ryawe rikingutse iyo ijuru ryawe ridakingutse uba mu buzima bw'ibibazo by'ingutu eee ibimenyetso rero bimwe na bimwe bishobora kukwereka ko ijuru rikinze ku buzima bwawe ku butumvuga ku butunzi ikigendanye n’ubutunzi. ni uko ibyo ukora byose biragora kugira ngo ugere ku mugisha w'ibifatika birakugora kugira ngo ugere ku mugisha w'ubutunzi birakugora ukoresha imbaraga nyinshi cyane ariko ukunguka duke cyane mu bijyanye n'ubutunzi niba ari ukubayeho icyo ni ikimenyetso kigaragaza yuko ijoro rikinze imana yaciha imbaswe ikindi nimba icyo wari ufite ugira gutya ukacyamburwa ukacyamburwa n'abantu se cyangwa ukacyamburwa n'ibibazo runaka hari igihe umuntu aba yarundanyije nk'udufaranga avuga atsingiye gukora sevingi ndara umushinga mu bugari nzakora ugasanga hadutse ikibazo kikarya amafaranga kikayahekenya kikayamara icyo gihe rero iyo nyatsi iciye mu bibazo bitandukanye nayo iragaragaza ko ijuru ryawe rishinze nimba uri guca muri mwe nibyo bibazo cyangwa ubayeho muri mwe n'ubwo buzima biragaragaza rero ko ijuru rero ryawe irikinze nimba kandi ukoresha imbaraga ariko ugasarura dukeya ugasarura ibyuya by'umuruhu wawe aho kugira ngo wunguke cyane kuko wari washoye imbaraga zawe n'igihe cyawe wenda n'ubutunzi bwawe runaka ugira ngo ubibe uzasarure icyo gihe iyo bitakugendake gutyo ugasanga urasarura rero ibyuya by'umuruhu wawe gusa icyo gihe ijuru ryawe rero urirakinze rero muri operasiyo uwiteka akora iya tuvumura iyo tubohoraho ingwe y'ubutindi n'ubukene hano tugende muri iki cyanditswe operasiyo ya mbere ni ugukingura ijuru yo iyo ijuru ryawe rigomba gukinguka ku mutima w'imana handitseho ngo nzagukingurira ijuru ntabwo rero ubuzima bwo kubaho bigoranye ijuru risa naho rikinze ku buzima bwawe ikirere cyawe kirimo intambara zikubuza kwakira umugisha ibyo ntabwo biva ku mana rero biva kuri satani umutima w'imana ugutekerezaho ni ukugukingurira ijuru icyo umutima w'imana unitekerezaho ni ukunkingurira ijuru imana yacu rero niyibazwe cyane muribuka

wahariruya arakena cyane akenera mu masengesho muri make yaza kubona igisubizo ku munsi wa mbere yari kuva mu masengesho akajya gukora n'ibindi ariko kubera ko Satani afunga ibirere byacu binyuramo ibisubizo byacu ajya akora mwene ayo operasiyo Satani yo gufunga amajuru cyangwa se ibirere bituma dutinda cyane mu masengesho Twajya no kubona ibisubizo tukabona ibidusubizo duke tumeze nk'udutonyanga mu bibazo bikomeye mu bibazo byinshi cyane daniel rero igihe yari arimo arasenga amasengesho muri make ubona atari yagennye gusenga amasengesho y'iminsi makumyabiri n'umwe nugera muri daniel ibice cumi reka tuharebe daniel ibice cumi wenda wahera nko ku murongo wa cumi na kabiri aho Mareka yaje kubwira daniel ngo witinya kuko uhereye ku munsi watangireho gushishikarira gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'imana yawe amagambo yawe yarumviswe kandi ntiyanzanye urumva ko hano ku murongo wa cumi na kabiri daniel agitangira gusenga umunsi wa mbere ibintu bye byose byarumviswe imana ihita itegura dosiye ndetse ihita irema n'igisubizo hanyuma ku murongo wa cumi na gatatu nk'uwari ku mutware w'ubwami bw'ubuperesi amara iminsi makumyabiri n'umwe ambuza nyuma mikayiri umwe mu batware bakomeye aza kuntabara ntinda mu bwami bw'ubuperezida urumva rero kuri daniel byari ibisubizo by'amasengesho ariko iki cyanyandikishije kiratugaragariza yuko na satani ajya afunga ibirere binyuramo ibisubizo byacu eee ku bijyanye n'ubutunzi satani burya ajya afunga ikirere kinyurwamo n'iby'ubutunzi n'ubukire ku buzima bwawe no ku buzima bwanjye ajya abidanangira akabifunga rwose imiyoboro akayifunga ayo marembo y'ijuru akayafunga iyo mihanda amara yikuzanye ubutumwa acamo satani akayifunga urumva rero ni ibintu bikomeye cyane ikintu rero cya mbere uwiteka yitaho aravuga ngo ngo nzakingure ijuru nzagukingurira ijuru uwiteka azagukingurira ijuru ikintu cya mbere rero operasiyo ikomeye nk'uwiteka agaragaza nugu kingura ijuru mwenetata iyo uwiteka aza kutubohora ingwe y'ubukene n'ubutindi akingura ijuru ku buzima bwacu imana yacu rero nihimbazwe ohareruruya uwiteka akingura ijuru ku mazina yacu witeka akingura ijuru ku buzima bwacu witeka akingura ijuru ku mirimo y'amaboko yacu witeka akingura ijuru hanyuma imiyoboro itugezaho ubutunzi n'ubukire igafungukira ubuzima bwacu tukabona rero ibyo dutunga rero nimba wajya guse uvuga ngo mbana mbohora ubukene ndabona nugarijwe ndabona ubukene bumfashe wongeremo iri senyesho wongeremo iyi pasuwadi namba wani ni ugukingura ijuru ugomba gukorana n'uwiteka ugakingura ijuru hanyuma imiyoboro inyura mu ijuru izana ubutunzi n'ubukire ikazibuka ku buzima bwa imihanda inyuramo marayika uzanye ubutunzi n'ubukire nayo ikazibuka ku buzima bwawe hanyuma amarembo akugezaho ubutunzi n'ubukire amarembo y'ijuru nayo agakinguka imana yacu rero nihabwe icyubahiro operasiyo ya mbere cyangwa ikintu cya mbere gikomeye witeka akora iyo ashaka kudukizingo y'ubukene ni ugukingura ijoro aho hariluya inyigisho rero iri jambo witeka gusure wowe nkurikiye agukingurira ijoro nkuko iki cyanditswe kibivuga ahari uri kwibona ibimenyetso by'uko ijoro rikinze ku buzima bwawe mu bijyanye n’ubutunzi, ariko ndagusengeye cyane kugira ngo nyigishe iri jambo aho hariluya uwiteka agukingurira ijoro ntiwongere kuba munsi y'ijoro rikinze wa hariru daniel yarasenze umunsi wa mbere birumvikana imana ikora dosiye yohereza n'intumwa ngo uzane ibisubizo ariko bimara iminsi makumyabiri n'umwe mu kirere gaburire yabuze aho waca kubera iki kubera yuko Satani yari yakinze ijuru nawe rero hari igihe uba mu bukene kuko Satani yakinze ijuru hari igihe umuntu akwemerera amafaranga igihe umuntu akwemerera inzugi umuntu akwemerera imodoka cyangwa se ibintu bifatika by'ubutunzi ukabona biragoyotse nibyo bitinze kukugeraho icyo gihe ijoro ryawe rero ry'ubutunzi n'ubukire rirafunze ahanyura muri iryo joro hanyura imiyoboro ikwirakwiza ijoro n'ubukire rero birafunze nimba ufite amasezerano avuga ku butunzi imana ikayavuga ejo ikasubiramo ejo ikongera akayasubiramo biragaragaza nayo nanone ko ibyo ni ikimenyetso kigaragaza nanone ko ijuru ryawe rifunze ku bigendanye n'ubutunzi n'ubukire imana yacu reka dukomeze rero ngo uwiteka aza gukingurira ijuru ububiko bwe bwiza ohariruya imana izakingura ijuru icya kabiri igomba gukingura ububiko bwayo bwiza ohariruya ahangaha bivuze iki bivuze yuko iyo imana imaze gukingura ijuru iyo ni operasiyo ya mbere icya kabiri imana ikora ni uguhuza ububiko bw'imana n'ububiko bwawe ni ukuvuga ngo ububiko bw'imana n'ububiko bwanjye nubu imana igomba gukingura imiryango y'ububiko bwayo hanyuma igakonegisa ububiko bwayo n'ububiko bwanjye cyangwa n'ububiko bwawe ibyo rero bigatuma wa habaho taransifa habaho sipirituo taransifa habaho icyo bita supanacuro taransifa taransiferi y'indengakamere ikabaho ivana ubutunzi mu bubiko bw'imana ibuzana mu bubiko bwawe icyo rero ni ikintu cya kabiri imana ikora iyo idukiza ingoyi rero y'ubukene n'ubutindi nimba rero wari uri mu bibazo bikomeye by'ubukene n'ubutindi ukaba wari uri musenyere imana uririra imana ngo mana ntabara nkize ubukene ongeramo iyi pasuwadi yo kubwira imana ngo kingura ububiko bwawe hanyuma ubu konekite ku bubiko bwanjye habeho icyo bita taransiferi habeho kwimurwa k'ubutunzi buva mu bubiko bw'imana buza mu bubiko rero ubwawe wahaliluya iyi ni operasiyo ikomeye cyane wahaliluya twagiye tubona abantu benshi bafite ubuhamya bari kunkurikira mwese mufite ubuhamya yuko imana yaba iba ubutunzi ibuvanye nko mu biganza by'umuntu runaka ikabishyira mu biganza byabo imana yagiyega ubutunzi ibukuye ku muntu w'umugiraneza bariya bantu ni abantu imana yashyizeho ngo babe imiyoboro imiyoboro ya za taransiferi z'uwiteka ku buzima bwacu rero nimba ushaka gusenga ku buryo imana ikubohora ingoyi y'ubutende n'ubukene ushyiremo nino pasuwadi ni imana ikingura ijoro icyo ni icya mbere icya kabiri ni imana ikingura ububiko bwayo hari inyuma hakabaho taransiferi iva mu bubiko bw'imana iza mu bubiko bwawe cyangwa se mu bubiko bwa nge nkigishira ijambo mwene data ukeneye yuko habaho iyo konekisiyo ukeneye ko habaho iyo konekisiyo ukeneye ko habaho iyo konekisiyo hagati y'ububiko bw'imana n'ububiko bwawe kugira ngo ububiko bwawe bwariburimo ubusa bwuzuzwe n'ububiko bwawe kugira ngo ububiko bwawe bwari bwaribumaze igihe bwaratewe n'akagungu n'ibijyanye n'inyatsi bwuzuzwe n'ububiko bw'imana hagomba kuba operasiyo y'indengakamere supanacuro oparesheni mu bintu bya werisi taransifa kuva mu bubiko bw'imana buza mu bubiko bwacu imana yacu rero ihimbazwe mwenedata nimba wasengaga kugira ngo imana ikubohore ingwe y'ubukene iki ni ikintu cya kabiri imana wasengeramo wahagararamo ukabwira imana kuko yakivuze yanacyuzuza ijambo ry'imana avuga ngo ngende inyuma y'ijambo ryanjye kugira ngo ndisohoze rero wikomeze urira gusa ngo mana nyizi ubukene imana nyizi yingwaye shyiramo na password y'ijambo ry'imana icyo imana yavuze ni mu gutegeko kwa kabiri makumyabiri n'umunani cumi na kabiri wongera ugaragaza yuko habaho ububiko bw'imana butransfer ubutunzi mu bubiko rero ubwawe icyo ni icya kabiri imana yacu imbazwe turacyavuga rero ibintu uwiteka akora iyo atubohora rero umuvumo w'ubutindi n'ubukene cyangwa se iyo adukura muri icyo kibaya cy'ubutindi n'ubukene cyangwa se iyo adukuraho uwo mwanda n'ayo mategeko adushyira mu butindi n'ubukene gutegeko kwa ku wa kabiri makumyabiri n' cumi na kabiri aravuga ngo uwiteka azagukingurira ijuru ububiko bwe bwiza ngo wajye akuvubira imvura mu bihe byayo icya gatatu uwiteka akora ni ukuvubira imvura hano uyu mwanditsi wa bibiriya yatanze urugero rw'umuhinzi ko umuhinzi y'imbuto aba akeneye imvura kugira ngo iyo mvura igende itosa ubutaka hanyuma ka kabuto kimiritse ipuremo izindi mbuto nyinshi cyane wa haliluwa rero uru rwego rw'imvura ni urwego ni urwego rutangaje cyane aho witeka aho umugisha buri mbuto yose ubibye buri investimenti yose ukoze ugasanga uwiteka yihaye umugisha mu magambo ya Bibiliya twavuga ngo uwiteka yakuva bimvura y'umugisha muri buzinesi ukora ariko mu magambo y'iki gihe twavuga ngo uwiteka uhahereruruya uwitekana yahaye umugisha buzinesi yawe rero mwene mweneda niba ukora ufite ikintu ukora kizana inyungu ariko ukagikoresha imbaraga nyinshi ugasarura duke hari n'igihe tugendeye cyangwa tugiye kuri icyo kintu cya mbere gukoresha imbaraga cyane ugasarura duke bityo biragaragara yuko imikorere yawe umushinga wawe bizinesi yawe akazi kawe oh haririya investment wakozwe itarimo imvura yo mu nyamara aho kuvuga ngo mana ngo nanabiretse ngo uriwe wambwiye ngo ntangire unani mbivuye no no pasuwari iri aha ngaha imana kudukiza ituvubira imvura imvura mu byo twabibye muri ya investment twakoze muri ya mishinga yacu twakoze mu imana izavubira imvura mu yandi magambo izasuka umwuka wayo mu byo dukora hanyuma byimiritse ipfure bigwire bigende bigwira imana yacu rero ihabwa icyubahiro ni ugutegeko kwa kabiri makumyabiri n'umunani na kabiri rero imana igomba kuvubira rero imvura yumugisha mu byo ukora tuvuge umuhinzi aramutse agiye nko kubiba ibishyimbo cyangwa kubiba amasaka akabibiye imvura ntizagwe bipfira mu murima cyangwa ikagwa nkeya byamera bikumira imusozi baravuga ngo uwo muhinzi yarumbije icyo gihe ntabwo asarura aratoragura natwe rero mu buzima bwacu bwa buri munsi ubuzima bwacu bwa gikirisito nimba ubuzima bwawupfundikanya ni ukuvuga ngo ibyo ukora nta mvura irimo ni mu buzima bwawutoragura nk'uyu nguyu ni mu buzima bwawusudiranya ni mu buzima bwawusabiriza ni mu buzima bwawutunzwe n'abantu ubuzima bwawe nta mvura y'umugisha irimo aho kuvuga ngo mwana we ko wanyweze ibiti nk'ubu buzima budahinduka ayo ni amagambo y'abapfafa ikimane gushakaho ni ukumenya nk'iyi password none ukabwira Imana kohereza imvura yumugisha mirimo yamaboko yawe kugirango icyo ubi cyose ukoresheje imbaraga ukoresheje amafaranga kikugarurira inyungu ohaleluya bishobora kuba ateri na bizinesi gusa ariko ikintu kirimo investment burya niyo utuye mu rusengero wowe ukoze investment burya niyo uhesheje umukozi w'imana umugisha ukoze investment buri gikorwa cyose niyo witanze ku nyubako y'urusengero cyangwa se kubakira umukene cyangwa kumugaburira cyangwa biria bikorwa byose twita ibikorwa by'urukundo buriya wowe n'imba uto ni invesitimenti ni igishora ubushoye kiba kizakungukira mu gihe runaka rero iyo witanga ariko ukabona ntacyo wunguka ntabikugarukiraho by'umugisha icyo gihe birasobanuye yuko ubuzima bwawe bwumye utuye mu butayu ubuzima bwawe ni ubutayu ubuzima bwawe burumye ubuzima bwawe nta kintu kirimo nta mvura ibugeramo ariko iyo urekura ikintu ejo ukabona uwiteka gushumushije ikindi ukongera ugatanga ukabona uwiteka yagushumushije ukongera ukitanga ukabona uwiteka yagushumushije icyo gihe bari bisobanuye yuko imana ivubira imvura mu buzima bwawe no mu byo ukora kuri buri muto yose urekuriye mwene so imana yacu rero ni navugaga ngo ikintu cya cya gatatu gikomeye imana irekura imvura mu bikorwa dukoze kugira ngo cyangwa se irekura umugisha cyangwa se irekura ubwo buntu butangaje kuri buri gikorwa cyose dukoze kugira ngo kigwire kugira ngo cyunguke imana yacu rero yababwe icyo turacyavuga ibintu witeka kora kugira ngo mu gihe arimo kubahora rero ubukene n'ubutindi imana yacu ihimbazwe tugende kuri icyo rero twabonye ko uwiteka akingura ijuru twabonye ko cumi na kabiri uwiteka akingura ijuru icya kabiri uwiteka kingura ububiko bwe akabukonikita n'ububiko bwacu habwa za zatransifa zivana mu ububiko bw'ubuteka zizana mu bubiko bwacu icya gatatu ni nacyo navugaga ni ukuvubira imvura mu bihe byayo uwiteka rero akaguha umugisha icyo ukoze kikaza kimeze neza kandi kikunguka n'ubwo wagize imvune ikazakungukira byinshi imana yacu rero himbazwe icya kane ngo ngo age ano yesi ngo ahe umugisha imirimo ikuva mu maboko yose ikindi cya kane kikuga Uwiteka akora kikugaragariza yuko uwiteka arimo kubohora rero ingwe y'ubukene ko byibura gusenga kwa wibohora hari aho bikugejeje n'igihe uwiteka ahaye umugisha imirimo ikuva mu maboko yose apana ibyo wasengeye apana ibyo warahe cyane icyo uzakora cyose kivuye mu maboko yabo uko iri jambo rivuga witeka azagishyigikira n'uhera ku tuntu dutoya witeka zadushyigira n'ukora agaporojegito witeka zakagushyigikira icyo uzakora cyose biravuze ngo imirimo ikuva mu maboko yose apana iyingiyi cyangwa iriya apana bino cyangwa biriya imirimo ikuva mu maboko yose ijambo ry'imana ryatubwiye ngo uwiteka azahumugisha imirimo kuva mu maboko yose niba rero ushomereye nimba ushomereye ikigaragaza yuko uboshye n'ingwe y'ubukene iri jambo iyo uripimiye ku buzima bwawe ugasanga ntacyo ufite ukora kikwinjiriza icyo gihe none wowe uba uboshye nyuma y'abandi bose hari n'abandi wenda bagerageza gukora ariko bagakora investment cyangwa se bagakora imirimo yabo ariko bakabona ntacyo basarura bakarumbya bakibwa bagatakaza bakanyagwa umuntu akaza mu bintu bye bitangiye neza ababwira ati dukore partnership yamara kugeramo akayikurya akayikwambura akazanamo ibibazo rero ibyo ngibyo birakwereka yuko ukiri ku rwego rutangaje rw'ubukene ukeneye no kubohorwa n'ima rero ibyo ni ibimenyetso bigenda bigaragaza niba imana koko no nimba ufite iyo ngoyi y'ubukene kuri uru rwego rwo kuvuga ngo ngo imirimo ikuva mu maboko yose hari abantu barangwa no kuvuga ngo icyo nagerageje gukora cyose ngo cyaranga naracuje biranga narize biranga inagerageje gukoresha amaboko yongere biranga biravuze ngo uboshywe n'ingo y'ubukene bukomeye cyane kuko ijambo ry'imana ntuzabyitirire imana imana ubuyibeshye uri imana ngo ubu ntibireba ngo ubuse koko ngo nibona we ko ngomba kugaburira abana irabizi ariko si yo iri muri iyo operasiyo ni satani wakwinjiriye imana yo ikora ubu ni uguhumugisha imirimo y'amaboko yawe eee niba nta mirimo y'amaboko ufite niba ntacyo ukora nta kazi ni ukubwira ngo noneho wowe ukeneye gusenga cyane kugira ngo imana ikubohore ikubohore iyo ngo iyo umuntu asenze amenagura ibyo byuka aba yavumbuye ku buzima bwe imiryango yari ifunze irafunguka abataguha amagaraga ama amayopowutuniti wari waranyazwe ukabona urayasubizwa niyo mpamvu mu izina ryesu kisonga usengera kugira ngo wahaliluya uwiteka umugisha amaboko yawe nugira icyo uramukira gukora kibe kiza imana yigeze guhagararana na yozefu muri Egiputa. hanyuma ngo isuka umwuka mwiza ku biganza bye icyo akozeho cyose kikaba cyiza icyo akozeho cyose kikimiritse kure kikunguka urumva rero imana nawe yagusuka umwe ni umwuka wayo mwiza utuma icyo ukozeho kigenda neza aho kugira ngo icyo ukozeho gishye ahubwo icyo ukozeho kikunguka imana yacu rero itugirire neza ni ugutegeko kwa kabiri makumyabiri n'umunani umurongo waho ni uwa cumi na kabiri urumva rero ko imana aaa ari imana ikomeye ntabwo ari imana yishimira ubutindi bwacu ni imana ikora za operasiyo zitandukanye kugira ngo itubohore ingoyi z'ubukene twavuze operasiyo ya mbere ni ugukingurirwa ijuru twavuze operasiyo ya kabiri ni ugudukingurira ububiko bwayo imana ikadukinga ububiko bwayo hanyuma bugakora za taransifa mu bubiko bwacu icya gatatu ni ukuvubira imvura y'umugisha Oh rero icya kane ni uguhumugisha imirimo y'amaboko yacu mwene uwushomeye ubushome umuvumu ukomeye kwicara ntacyo ukora ni ukomeye cyane cyane sata na we gutya ntabwo ari kimana yifuza imana iravuga ikavuga no ku biganza byawe ko izabihe umugisha imana iravuga ikavuga no ku maboko yawe ko izabihe umugisha nugira icyo ukora ikikuva mu maboko cyose wite kazagishyigikira rero nimba nta kikuva mu maboko cy'akazi n'ibindi ngo ube hari ikintu ukoresha amaboko yawe ni ukuvuga ngo Uh, uraboshye cyane ukene ubutabazi imana ikurengere cyane icya e, icyo iyo e, cyangwa narajya ku cya gatano ndagira ngo wiverifiye cyangwa se wisuzume wisubiremo umenye aho uhagaze hanyuma ugende mwe ni password e, mwizi password nenye maze kugwa password enye uwiteka akora ngo ubu kibi byi pasiparume enye z'ibintu witeka akora mu gihe atubohora rero ingoyi y'ubutinde n'ubukene urumva ntabwo imana yishimira ko dukena no niyo mpamvu bivuga ngo nzagukingurira ijuru niyo mpamvu bivuga ngo nzagukingura ububiko bwanjye bwera bubu bukore taransifomu mu bubiko bwawe niyo mpamvu ivuga ngo nzakuvubira imvura icure urekwiye cyose kibe gifite imvura yo mu gikure cyera izindi mbuto eee yoni envesitimenti niyo mpamvu kandi ijambo ry'imana ritugaragariza za ku murongo wa 12 nyine n'ubundi uko imana izaho mugisha imirimo y'amaboko yawe iyariyo yose ikikuva mu maboko hari n'abantu banga gukora akazi ngo karaciriritse burya akazi nta kazi gaciriritse ahubwo haciriritse utazi kwikonekita kuri ibi byanditswe byera ushobora gukora akazi gatoya cyane ubundi agakora akazi kamuha icyubahiro kamuha amafaranga wenda yifuzwa na benshi ariko ntabiboneremo umugisha uwite ko umugisha imirimo y'amaboko ye wasanga amafaranga mafaranga ntacyo amumariye ariko waba ukora akazi gatoya koroheje abantu basuzugura imana yakamuhera umurimo umugisha kakagenda kamufungura imiryango izana n'ubundi butunzi bwinshi icya nyuma rero ngo mbereke kindi uzaguriza uzaguriza amahanga menshi maze ntuzayaguzeho iyo operasiyo ya gatanu ni uko uwiteka adukuraho amadeni uwiteka ntiyemere ideni ku buzima bw'abirabimana turiye ranja nyine tukayafata kuva kera byahozeho kugira ngo wenda utere imbere ujya ariko buriya ideni urifata kuko wabuze ukugira kuko wabuze izindi nzira kuko nta wundi muntu wenda ideni ubundi nta nta tugende kuri iki cyanditswe ideni rwose n'ikintu cyose kiri mu ideni burya kiba yo niyo mpamvu ukwiye gusenga imana uhagaze muri iki cyanditswe mwenedatu ukavuga ngo nzaguriza sinzaguza kandi ntabwo uzaguriza umuntu wo muri karitsiye ntuzaguriza kazini wawe ntuzaguriza ntuzagurize abantu ya ngo ni ukuguriza amahanga urwego ugomba kwipimiraho ni urwego rwo ese mfite ubutunzi bwo kuguriza amahanga imana yacu rero ihimbazwe dukomereye nk'abantu b'imana nk'abantu tugisenga ahubwo iyo twafashwe n'ubukene turavuga ngo ngwimana ya mpaye feva ngo ejo bundi muntu ngo aranguriza yesi ideni naryo ni feva koko ariko iyo feva urwo rwego ugomba kwimukaho ukinjira muri feva wahare yo gutunga ibyuzuye bihagije bisesekaye ugasagurira abantu n'aba ari abantu bake ugasagurira amahanga imana yacu rero ntibazwe hari mu mavanjiri cyangwa se mu butumwa bwiza hari umwana wari wifitiye utuntu dukeya impamba akagenda akurikira yesu yumva ubutumwa ho agiye yesu akamukurikira agenda aryifi aryumugati ry'umugati hanyuma bigenda bishira bishira bishyira aza gusigarana dukeye noneho yesu ashatse kugaburira abantu hanyuma yifashisha twa tuntu duke afite ya migati mike na twa kadufi duke yari afite aradusengera aradutubura adutuburiye rero ntiyaba agikeneye kugenda anoshoraho gato gato ahubwo arahaga ndetse anaba asagurira n'abandi iyi yese yari yahaye umugisha ikigega cy'uwo mwana mutoya ikigega cy'umusore wenda ntawe ubiri zikora sipesifikashoni nimba hari umusore ungana gutya gutya ariko ubwoko bw'uwo muntu yari afite utuntu dukeya agenda anoforaho anoforaho abakristo benshi niko tubayeho usanga dufite udufaranga dukeya ubu ni udutungo dukeya tugenda anoforaho no gutangira imana bikatunanira no guha abakene bikatunanira no guhesha abakozi impano mu ishusho bikatunanira kubera iki dufite hahamuka ry'ubutindi n'ubukene yo yohareroya ariko hari Imana ivuga ngo uzaguriza ntuzaguza rero tugomba guhagarara muri iki cyanditswe tukakidekarara tukagisengeramo tukakizera turabaguriza ntabwo turabaguza ntabwo turafata amadeni niba ufite amadeni ugomba gusenga utisengesheje imana iga gukura muri icyo kiziriko muri iyo ngoyi y'amadeni kuko uko ijambo rivuga ni ukuzaguriza utazaguza ntabwo uzaguriza mwene wanyu rero umwe gusa aha ugomba kuguriza kugera ku rwego uguriza ibihugu uguriza amahanga uwiteka rero ahimbazwe turabona rero ibintu ikintu cya gatanu mu bintu bitanu icya nyuma nuko uwiteka yagukiza umuvumo wo n'ubukene agusiga amavuta amenagura ikintu cyitwa ideni ikintu cyitwa amadeni bantu b'impaha ikintu cyitwa amadeni amadeni tugomba gusenga tugasatura ikirere uwiteka akadukuraho umuvumo w'amadeni kuko imana ngo tuzaguriza ntabwo tuzaguza si iryo jambo wari urizi rihagararemo nange rihagararemo hanyuma dutungwe ni imana iduhe ibintu bidutunga byuzuye bizima bisesekaye kandi bisaguritse tugaguriza rero amahanga. Imana yacu rero ntihabwe icyo uba rero ntiyongere kwita utubu mama ngoboka nkeneyaha ngwai password eshanu witeka gendera ya tuba nawe rero wazigendera ufatanyije n'uwiteka ukagenda wibohora ingoyi wabwira imana igakingura ijoro wabwira imana egh igakingurije ubuzima bwawe wabwira Imana ikagukingura ububiko bwayo ukabukonekita n'ububiko bwawe bubamo ubusa cyangwa budafite icyo butunze na kimwe cyangwa bubamo wabwira imana ikakuvubira imvura mu byo ukora imana igashyira imirimo mu maboko yawe kandi ikayihumugisha kugira ngo wunguke imana ikagusiga amavuta y'ubutunzi amenaguri ideni n'ikiri kurikirana cyose uwiteka rero aguha umugisha nizere ko izi prinsipe cyangwa se ibi bintu bitanu uwiteka akora abo warabandi ngo bibe ugiye kubishyira mu bikorwa usenga wikonekita na kimwe ku kindi hanyuma ejo tukakumvana rero ubuhamya uwiteka aguha umugisha reka dusoreze ahangaha ubuntu bw'imana ubane namwe mu izina rya isu amen